Ibi byangombwa biretse bikaryama muri iyi nzu. Waretse bikiryamira rwose bigasinzira. Ibi byangombwa ko bije ndabizi ndabizi nta gushaka kwagenda kubera umwana wawe. Ngiye umushiha wange ne wabanyobe. Dese bivuze iki? Biti ndakwanga no kwicyumweru. Yabuze urugo. Ukabinyishituza nko. Yabuze urugo. Eh. Kongwe abari mu gikoni ibyo urabinze. Ndagira ngo ugabanye. Ugabanye guterana amagambo nako ukihorere ukima amagambo. Kihorere kagumye kavuga ibya kugasara kwako ariko uhere gutanangwa kuko nako gashobora kudukurira ibibazo. Sekibi. Sekibi we. Kuko nako gashobora kudukurira ibibazo. Yabikura gute se yabwo wowe kuki utamwiyama akareka kuntera amagambo nge ndamwiyama ndabizi ndabikora kenshi ndetse mvugana nawe ariko nawe ndagira ngo ugabanye n'umwima amagambo nako kazabuze cyo kavuga gacicete ngewe kaguterana nawe amagambo beti ngewe nzi wawe nce kukureba ko ngugomba kumuha gasopo akajya nyakira neza akamfata neza kumfata nabi byose bizaterwa nawe kumfata neza byose bizaterwa nawe niba atari ibyo ngibyo umva nkura muri game zawe nigendere kandi ndabizi wazanyenera sawa nibyo mbwiye nabyo mvise baye urumva fufu ngeriga impungenge nge mba mfite zirumvikana ndi umwe mu bantu barwanyije kujya hanze ariko nanone ndu wa mbere ubu ngubu kugeza ubu wifuza ko wajya hanze uko ugeze hanze ugakira nange mba nakize yes sibyo ndumva kintu murenzi buriya murenzi ntagara umwana mwiza murenzi yanyumvishaga ukuntu nugera hanze uzagenda ukaba umuzungu ukaba umuntu w'umukire ukatwirengagiza ariko yirengagiza ko njyewe nzaba nsigaranye umwana dufitanye ariga nicyo nahereye kuva kera hose nkubwira murenzi atugirira ishari icyambere wowe ubwana kugirira ishari niko nta nibyo ubona kuko wowe twarabyaranye namunze twarabyaranye ariko murenzi ntago mwikoze nta nambona ariko wowe still turacyabonana turabonana n'umugore n'umugabo ibyo nyine byamutera ishari urumva kandi urumva n'indamuka ngenze bangiye n'umwana we ariko wa mugani wowe uwanje nawe azabasiga tuzagwe tuvugana mfitanye na murenzi bizabirana none rero wowe ntubyumve akasaka kwica mu mutwe cyo ko dewe imana ishimo gutangiye gutekereza cyo pe urumva hajya ugiye gusinyisha iki niki ugiye gusinyisha kizuba gidasinyi dateho kashe aho kingi iki niki ugiye gusinyisha goya nikashe tutandukanye reba hano arasinyi kashe gusoje nje guteraho nkimwe imwe twari dufite mu biro kwa Paul sibyo se inundi kashe nyaza bazazisa ariko nyine biba birimo mbeba bitandukanye okay noneho hajya urahituza hano data mbiga ngo bimbikire ngiye kushora kuciwa avuga samurenza arabitwaye oya ntabwo cyose narikora ahubwo nawe ndagira ngo murenze ntazagushuki habe namba ngo agire muri runo rugo bekare yakwe amaguru nahita nyaca yibishaga kandagira na murenzi ni umwana mubi ahubwo hari ikintu ntigeze kukubwira ariko ni ikintu ngiye kukubwira uzambabarire uzarinde ujya hanze utakimubwiye burya uzi impamvu burya biba bikomeye urugamba rurakorohera iyo uri kurwana n'umuntu utazi neza utakuzi buriya wowe ugenda ubibike mu mutima wawe ariko murenzi reka nkubwize ukuri arakwanga yashatse ko nkurugo ugapfa murenzi buriya yashatse akabinyiza kuri wowe njye kukubona sinzi kiba turi kumwe akusha murenzi yanakubonye koko ibaze umukuntu murenzi ari feki azi ko dufitanye umwana uriya mu kintu cyatumye mureka murenzi akaba n'umwanzi wanjye nuko nabyanze ndafate sinshobora kwica umuntu twabyaranye kandi nkunda ariko mwihorere niyo mpamvu nyine ari kugira ngo yice urugendo sinzagende ariko mwihorere ibi nibicamo nkagenda dewo azongera kunkura hehe azongera kumbona hehe ntabwo azabakenyeje kuko n'ubundi ngumye ahangaha mu Rwanda murenzi ntamwishe we yanyice ibintu n'ibibiri niyo mpamvu rero ndimo mfasha rwose nigendere kuko naho ubundi ibintu ntabwo byazavamo pe ngere mbisubiremo fofo
sibuke ko dufitanye umwana dore haraburi giye gito ajya ngo umuharabura ngo interview gihorere wowe nge sinyenza nabona nkinsiga sibuke ko dufitanye umwana nyabune byuma ku matorari iryo dorari n'usarije wenyine hari abambwe ko bayora bayora bafata igitiyo akajya bayora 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 hari abanga idorari ariko ya ibyo ngibyo ntago nanone namenye reka nzabanze nge mbimenye gusa abantu baba bayora badakona bage baba bakoze urumva akoze ariko niba ukoze isaha imwe bakaguhemba nk'ibihumbi nka miliyoni imwe ibyo nta kibazo kamanze nge gusa wowe nuko yigana na murenzi n'abashaka kumfata nabi nge nandwo ndu mwana mubi ntago ni umwana wa namutwaye nuko nageze iri akambye amakeneye amafaranga ntago na yamwimape ahubwo ndi kibazo niko bashaka kunyicara gahunda kandi ninguma hanga icyonze n'ukwicana n'ubwo ntibibazo gusa Okay. Wowe ibi bintu bimpikire neza ni ngiye guta mvayo mitafata moto nzahanga. Ntazara mukwe. Ko birahanga we azagumya bishakire mu nzi hari mu rugo atazi ko byageze ahanga. Sibyo. Nawe ndi buve hano pe. Sawu. Ngabihuti ruti. Kubera iki ngiye nzajya nirwa nabzorva injegera ntaziyo ziva hariho hose ni je wowe wakira abo bana runo rugo rurimo nyoko bukwe rurimo umwana wawe rurimo umukozi rurimo uyu mwana uje none utaraninjira no munzu yawe nese kukibona kuyi watakugira umuntu ngende kibonye mitambona ko gishaka kuba hanga nese warakwanga kukibona we ko atakugira umumaro nge hawe nkeneye kugira ngo wanyumvishe kandi byo ni jambo ryanjye hawe nkeneye muri uru rugo nta bindi ari buhabye Je gukazi nakubwiye ngiye gukazi singusange hano. That's it. Ariko semana. Kandi gushaka kwinjira ngo mbafite ubwoba ndabigenza ne koko. Ako suburu rugo nzarubamo uyu mugabo atankunda amaherezo azaba yahe. Nimbibwira mama yaramaze kwishyura amafaranga y'ishuri. Nabwo birateza ikibazo mu muryango. Beti nawe ntashaka ko ngenda. Use kuko mbigenze. Wakigumira ku ishuri ariko se ho wabahe. Nakundi kampfe kurwinjiramo. Kongwe. Yes. Soye mamagara. Inan. Bose warasuzuguwe pe. Ntabwo nta ibintu nkubwira n'ukuri warasuzuguwe cyane. Usiga usuzugura? Ntabwo ngiye gusuzugura ahubwo warasuzuguwe n'abandi batari ngiye. Ako ndakubwira impamvu irahari. Utegereza ubanze umenye impamvu ni iyihe wo kwivuna. Aho usigaye winjirirwa mu rugo rwawe hano wiyubakiye hakaza abantu ntazi bakaza bagatereta umugore baza wowe uri he none ngiye nzaje kurwana nabo kandi Betina wabo bifitemo uruhare hari abantu birirwa bavugira urugo rwanjye ndahari nta kigabo se kibyarwa ntamaze tuvuge kutari wakibona kigabo kibyarwa kiza kikinjira hano mu nzu kikaza kigasomana na Beti bakaza buka ngiye narumiwe buriya ngiye nsigaye mbona usigaye uciriritse none usigaye ahari amavubu ubundi wari warariye warayarutse bya bose ntabwo nkubutse ariko mbabarije ariko nyine icyo nakubwiraga nuko usigaye winjirirwa ahangaha n'umuntu simenye uko bigenze ahubwo njya nibaza se wamuhaye uburenganzira Beti wenda byibuza ziteretanire n'abandi mugabo w'ibyanwa ujye uzangaha mu rugo rwanjye ndahari kigabo kibyarwa nyine kikunze guhora mu mupira umwe Buretse azagira amahirwe macya nsanga hangaha. Bose ubundi zamubagira ibisiga. Ubundi byo nibyo nashakaga. Ubundi uzaje kubite kuko ibintu yavuze yarambwiye nguriye imbwa ngo ngurimbwe imbere. Imbwa ngewe. Ngo nta kintu ngo wakora ngo ndakimwe ngo nawe ngura muri ngo kamutinya. Usiko yigize no kumbwira. Jewe. Jewe Tony. Yarabimbwiye. Ntabwo nabeshya kandi uranzi ko ngo tubanye igihe kinini misunze. Jewe ngiye gukora ikintu. Ku buryo nawe ubwawe uzahita untinya.
Je nzamurangiza ari bashake bamfunge. Nzamubabaza. Nge mpaza gasuzuguru. Usuko none ukuntu yaje akambwire ubushize ubwaheruka anga. Nge yaraje aranambira ngo nagaruka muri uru rugo. Ngazaza ngo yicare ngafate beti ngajya musoma. Nga mukora kumabere ngakure no kumabona ngureba ngo ntaki ngo nagi kumukura amenyo ngewe nzamukura amenyo kandi ndabigusezeranyije uherukana koko uri umuntu koko ntinya nanjye bwa uri amutipe ngewe naramurangiza ariko bose waretse basi bikurureke kunsuzuguza koko ngewe jo nditwarana teze aya nana ni nagasuzugura ariko yo twarateze yambwiye yuko none hazaza akabikora oya oya uretse uzabureba Je nakubwiye ati nzamubabaza niba tamfunga we bazamushyengo wenda njewe nyine kubera ko mfite amagara make yamba nitinya njye mba mfite ubwo mba nzagusuzugura karakabije akamubita kugikuta nkahita nawe umuso ko mbono ufite urubuko runini wagatwara wambabari ukazakamubita umuntu umwe kuko nka celebrate nanjye naza gutekereza nagaruka kumukubita gusa je nzamuhitana uza kumwica nibyo uvuze Shabose no aho naguheka kagenda nkutambagiza ahantu hose mu muhanda mvuga ati boss wanje noneho ni wowe intwari kurusha abandi uzampamagara nongera kumubona hangaha ngewe ndahari nzakwereka ibyo nzamukorera ariko kandi yarambwiye kazazo bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we Ese ni ye mpamvu mujugunye Mwana wanje wihangane Umugabo wanje agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi Wihangane mwana wanje nakundi byagenda Anita akomeje gushijwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta mutabyara muryango wacu twese tubibaze ima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite eh yiruba tindi muzima nubwo yena narabona umwanya w'ugumera ko ariko icyo nkora cyambere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turi bicyo gukora eh Tracy na Arno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo deka kunyinisha ariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy natura ku uyu mwana nikeza komedi zawe nagwanye sera niba usubwenge itangira uvugisha kuri vugisha kuri cyo kuko nimara kuzana umujinya nta kintu ubusobanura ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu uyu mwana biraza kugenda gute Ese korobata shaka umwana byo biragenda bite Tracy na Arno ese ukwe burakorwa byo nabyo se biragenda gute kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe manuka gato urayitu yibona ubu wa mbere mu kuyireba Binyawiki Siko mbone ko ambe ku mwana pampu y'ikoritse noneho iyo byara witeguye iyo menya series